cy'arinjye igice cya gatatu mu gice giheruka icya kabiri duheruka ubwo muhire yari ageze mu cyumba mama we yari arwariyemo ariyamira ese yabonye iki cyatumye atungurwa igice cya gatatu nicyo tugiye gutangira nongera kubashimira mwebwe mukomeje gukurikirana amavideo dushyira kuri wicano yacu ya isiyanona tv n'abakomeje gukurikirana iyi nkuru dutambutse hano turabashimye cyane tubibutsa gukanda like share na comment na subscribe mu gihe mwakunze inkuru no mu gihe mwakunze ibihangano byacu ok twagiye ubwo narize nta kurangara kuko nari ndi gutekerezaho nari nsize mama ndetse n'ubuzima twari tubayemo bigatuma nta kana kamwe kancika ubwo amasaha yo gutaha yarageze ntaniruka njya kwa muganga ndebe uko mama yiriwe ngeze kwa muganga nyura muri cya cyumba mama yari arwariye inkuru kigeho ye ntibishoboka aho niho twasoje igice cya kabiri ubwo nasanze aho mama na mukecuru nabasize mu gitondo ntabahari umutwe warashyushye mera nk'umusazi ubwo nahise nsohoka niruka nzenguruka ibitaro niruka nshakisha buri hose ariko ndaheba mu rugo nabaza ubwo nagiye ncika intege agiye intege ziracika nicara muri jaride y'ibitaro ubundi ndatekereza cyane nibaza abantu bajyanye ahantu abantu bajyanye mama na mukecuru ariko numbura amerekezo shiduka nasinze muri jaride nakanguwe n'umuntu wumvise ankoraho nshigukira hejuru nsafura njyewe nshakaho iki nanjye murashaka kumurikiza mama kureba neza uwo muntu wari umaze ni umwe mu bakozi bakoraga isuku mu bitaro we tuza wa mwana we none se ko wasinzire hano utatake ngo ujye mu rugo kandi mbona wambaye imyenda y'ishuri aho kugira ngo umusubize ahubwo nararize nkomeza kwiyicarira ntamusubiza sinzi sinzi ko nabonye hakurya mbona umuntu umeze nka cyiza nahise mpaguruka ndiruka na wa mukozi anyirukaho kugira ngo amfate ubwo nageze imbere ya wa muntu nsanga koko ni cyiza wari ufite igikapu mu ntoki ubwo nahise nkimwaka ndakimufasha ariko na wa mukozi yahise amfata ok wowe utatanganye n'inkuru yacu turabibutsa ko ari umugabo witwa muhire ariko kutuganiriza inkuru ayiganiriza umwana we witwa kenya ukamubwira ubuzima yanyuzemo aho bica ahantu ku gatebe utarareba imbuto byabanje wareba igice cya mbere n'icya kabiri kugira ngo ubashe gusobanukirwa we ndagufashe wa kana we nabimenye ko uri akajura we ndagufashe wakanamenye ko uri akajura none se ushaka ko kwiba uyu musaza ngewe ariko wandekura wa musore we uranshaka hiki we ntabwo nkurekura we ntabwo nkurekura erega abana bigize inzererezi nkamwe turabamenyereye cyiza kuko wa musore we nta soni ufite kubona ufashe umwana nk'uyu ngo ni inzererezi ese mbere yo guhubuka wabanje gutuza ngo wumve ikibazo ufite niko shaka muhi ko mbona warize umusore yakugize ati ese ko utari kumwe na ba mukecuru ngewe aho kugira ngo umusubize ahubwo nararize cyiza abona ntibyoroshye ahita mbaza cyiza niko shaka wabaye iki ko utambwiye njye muzena avuye ku ishuri nyura hano ngo ndebe uko mama yiriwe ngeze hamwe twamusize mu gitondo nsanga ntawe urimo ndetse nashakishije hose ndamubura cyiza bandoga ruganza twa rwanda niko shaka muhe umukecuru wanjye n'amakuru ate ngo wababuze aho wabajyanye ntibishoboke ubwo wa musore ukora amasuku mu bitaro wari ucecetse yabuze icyo avuga yahise avuga we none se ni umukecuru n'umugore ubona ko akiri
muto bari mu cyumba cy'indembe muri gushaka kiza ye naho ngaho umwana wanjye we dore mu nkurikire mbereka aho babimuriye kuko umudamu wabonaga yorohewe ubwo twakurikiye uwo umusore tugenda dukata mu byumba byinshi twinjira mu cyumba kimwe icyo nabonye ntari nagezemo igihe nari ndi kubashaka twinjiyemo kuko dusanga mukecuru ari kumwe na mama noneho mama yari kubasha kwicara ibintu byanshimishije cyane kubona mama ari kubasha kuvuga ubwo nahise niruka ndamuhobera njyewe mama wakize imana ishimwe mukecuru mwana wanjye ni ugushima imana kuko yakoze ibikomeye bamusabye ok noneho reka njye mu kazi mu rwarukira cyiza nuko urakoze mwana wanjye mama none se muhire mwana wanjye ko mbona amaso yatukuye wabaye mwana wanjye njyewe oya mama nabashatse nababuze nabuze aho mwimukiye nabuze naho nabakura mama humura mwana wanjye muganga yabonye intorohe badukura mu cyumba cy'indembe batuzana hano njyewe imana ishimwe ni ukuri aho nari nahangayitse cyiza ahubwo se ugira ngo njye sinari nihuta umutima mbonye umwana angeze ari kurira ubwo umukecuru n'umusaza bakomeje kutuganiriza ndetse dufata n'amafunguro cyiza yari yazanye uwo munsi nta kidasanzwe cyabaye ubona ko mama yari ari koroherwa ubwo undi munsi warakeye njya ku ishuri nk'uko bisanzwe mvuye yanyura ku bitaro kure ya mama bigeze ku mugoroba mama yatangiye gutaka imbeho tumuha ibintu arifudika ariko bikomeza kwiyongera ubwo njye na mukecuru byatubeye twibaza uko bigenze mpita niruka kureba muganga ubwo namugezeho muganga ni kwa mwana ko ucubite n'amabuye wayeke njyewe muganga tabara mama sinzi icyo abaye ubwo muganga yahise abatura ibikoresho kwiruka tujyaho mama yari arwaye twagezeyo dusanga mukecuru ari kumuhamagara ariko mama ntasubize muganga yaramwegereye amukoraho ahita adusaba gusohoka akabaza akabanza akamwitaho ubwo njye aho nicaye natangiye gutekereza cyane njyewe mana yanjye nkuretse mama ngo umukure hano hantu kandi mana yanjye ntiwemere ko nsiga umukecuru yangana mwana wanjye ndabona akomerewe n'ibibi ariko ugomba kuba umugabo akaba ariho ugaragariza ubutwari ubwo tukiri aho urugi rw'icyumba mama yari arwayemo rwarafungutse tubona muganga asohotse asunika mama kuri ka gatanda bari abarwaye ubwo twaramukurikiye yinjira mu cyumba mama yabanje kurwariramo iryo joro ryose twari duhangayitse ndetse gusinzira birabura ubwo mbitono nabyutse kare ndebye mama nsanga ntiyari yakanguka ubwo nahise njya kureba padiri ngo aze asengere mama ndetse amuhe n'isakaramentu byo gusiga ko abarwayi kuko nabonaga mama ubuzima bwe buri mu marembera njyewe mwaramutse padi mwaramutse muhire mwana wanjye kristo yeza akozwe none se kutagiye kwiga kandi uyu munsi ari amasomo njyewe padiri umbona ndaremerewe uzi ubuzima bwanjye mama nari nasigaye nk'umuryango wanjye ubu tuvugana ubuzima bwe buri kumucika niyo mpamvu nicyo kugira ngo umuhe isakaramentu padiri yo yangana umwana wanjye kandi wizere ko ishobora byose nk'uko yezu yatsinze urupfu wizere ko na mama wawe aza kumera neza ubwo njye na padiri twinjiye mu modoka ya padiri tujya kwa muganga kuko hatari kure ubwo twageze dusanga na cyiza yahageze ubwo padiri atangira kutwigisha ndetse atubwira ko nyuma y'ubu buzima bwo mu isi hari ubundi buzima ubwo yasengeye mama muha n'isakaramentu ayo yadusezeye ubwo amasaha yakomeje kwicuma ngeze nka saa tanu z'amanywa nibwo mama yakangutse ari kubona imbaraga ntazo ubwo twese twiruhukije nibwo cyiza yahise avuga cyiza makuru ati imana ishimwe ubwo ukangutse rero usigana na muhire abe agusomya kano gakoma gake gake ngo tujye kureba ko imuhira byiriwe turagaruka mu kanya mama murakoze muzehe ni ukuri imana izabituwe kuko njye ntabona uko mbashimira ubwo cyiza n'umukecuru baratashye nsigarana na mama njye mama umeze neza mama
Ubu ntangiye gutora akabaraga mwana wanjye, rero muhire mwana wanjye. Gira hino ndumva isaha n'isaha ubuzima buncika, ndagira ngo nkubwire ibanga maze imyaka myinshi nta wundi muntu urizi. Ndagenda ugasigara uri nyakamwe, kandi ari njye yabayazana. Njyewe mama nguteze amatwi, uzacikwa n'igice cya kane. Ko ubuzima bwa mama muhire buri mu kaga, ubwo inzozi za muhire yifuzaga nyina zazikabya. Ese ibanga manya imyaka myinshi agiye kumenera umuhungu we riziritse iki? Uzacikwa n'igice cya kane umunsi w'ejo. Turabashimiye mwebwe mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu. Tubasaba gukanda like, share na comment. Tubifuriza n'imigisha ituruka ku Mana. Murakoze n'ahejo. Ndabibutsa ko iyi nkuru muyitegurirwa na Alexis Tuyizere, akaba ari nawe uyibagezaho. Murakoze.